tubaha ikaze na none nshuti bakunzi ba Royal TV ndiye dimwereka nde turi muka okay reka mubaze turi muka karere akicukiro turi muwe murenge wagatenga turi muka kagari ka karamba aragitsinze icyo ni cyambere ubwo twakomeje ndashaka ibibazo by'ubwenge nwango turi mu bibazo by'ubwenge ninde president wa Republika y'u Rwanda Paul Kagame aragitsinze icyo ni kibazo cya kabiri cya gatatu ninde guverineri w'intara y'uburasirazuba Odette oya memurese ninde guverineri w'intara y'uburasirazuba no Odette ariko ibyo sindyibuka ni Odette aragitsinze uragitsinze rimwe niryo ndabajije ngo ninde guverineri w'intara y'uburasirazuba no Odette ariko ibyo sindyibuka Okay, oya reka nsubiremo ikibazo cyumve. Ninde guverineri w'intara y'uburasirazuba? Bibiri ajye iki kiraba ari cya gatatu. No Odette. Yagikoze? Abari hano yagikoze? Nvuga arasubiza buhoro none ngaho hagara hano. Usubize. Ninde guverineri w'intara y'uburasirazuba? Ntabwo muzi rwose nabambye. Oya ninjye usubiza naho ndarangize. Ni Odette ariko ndese ndiye. Okay bamwita Uwa Maria nde yagikoze afite atanu ku icumi ubwo icyo cyapfuye igihembo kiba ari cy'abantu babiri noneho iki bibazo biri bya nyuma kugira ngo twimuke tubiveho u Rwanda rugizwe n'imirenge ingahe 416 umusaza aragikoze bavuga we yarasomye reka mubaze ikindi kibazo u Rwanda rugizwe n'uturere tungahe 30 yabikoze yarasomye okay ibindi bibazo bitatu ibindi bibazo bitatu hagarara hano perezida wa Repubulika iharanira demokarasi y'u Burundi Pita Nkurunziza yagikoze yagikoze umuntu uko yasomyera oya guhembwa byarahembwa okay noneho mbere yuko nubona turangije uze unyegere kugira ngo ugire gute uhembwe umvishe mu muhamashi iyi ni Royal TV ndiye dimwereka nde hari ikibazo bavugaga ngo abamotari bafite ngo igira hano igira hano buraho ngaho nawe uraho ngo abamotari babashinja amakosa babashinja aya makosa ntabwo njyewe nge njyewe ntabwo nzi amakosa badushinza uri motari ndi motari none bano barabihakana bashingiye kuki ubihakana umva mushiki wa ngwino usuze mama ngwino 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 hano mama ngwino ngwino okay bashiki bacu umva mbabaze bashiki bacu barabashinja abamotari kiyo mwatwaye kuri moto hari ukuntu ngo mufata feri gahunda zikabaterebye murabashinja ikirata ntabyo nzi nabyo nshimurabeshye ahimbaza urakomeye uri honorable okay none ka nkubaze baravuga ngo iyo bafashe feri ngo babatwa kwanza iyo umukobwa n'umuhungu cyangwa umugore n'umugabo bari ku cyapa bari ku muhanda bateze moto ujyana nde Uriya buretse tavugisha ukuraho ngo ngwe ajyana umugore subiza aho ngaho rero uyu mushiki wacu imushiki wacu bina avuga nawe abibonera ku ruhande nge unsabye ushatse kuvuga icyagara hano kwanza nk'umuntu w'umusaza kuko ahangaha niho ruzingiye ingata subiza nshatse kuvuga yuko nyegera mama nyegera hano ibyo avuze ntabwo ari umushoferi njyewe iyo umuntu umukobwa n'umugabo bampagaritse turi ku cyapa umagaritse mbere niwe ntwara kuko abansabye serivisi mbere oya noneho ushatse kuvuga icyaha ushatse kuvuga ko akazi nkora ni nk'ubucuruzi ntabwo ushobora kuza muri botike uzanye amafaranga ngo uhitemo kuzacuruza n'abakobwa gusa cyangwa n'abadamu gusa kandi ukeneye amafaranga mbe kugira ngo twumve abandi barabashinja ni mubashinja amarangamutima mu guhitamo abagenzi bamwe na bamwe barayagira none reka turebe uri umukobwa cyangwa uri umugore ndi umugore
Oya mwemwetse mwibareze ikibazo cy'ubwenge. Uri umukobwa cyangwa uri umugore? Aha ni umugore. Imana ishimwe iduhaye umugore hano. Iyo uri ku cyapa. Ko buseka. Oya bagabo seka ari benshi. None mureke mbabaze. Iyo uri ku cyapa utegereje moto. Muri babiri hari n'undi uhagaze ku ruhande uvugisha kuri nk'umukristo. Ubona bahagaze kuri inde muri hagati ya mwembi. Je mbona gitsina gore aricyo bibanda. Okay. Oya, okay. None so na undi mota ruri hano. Eh, so oya buretse kugenda hano. Sobanura. Eh. Urabona njewe. Eh. Iyo aha bagenzi babiri bahagaze ku cyapa. Eh. Nkaturuka hirya nkabona barampagaritse. Eh. Oya nacyo. Niwe ntwara. Eh. Ushatse kuvuga icyo. Umpagaritse mbere nge tega amatwi se kubasubiza. Urumva? Nge ndabanza nkareba uwampagaritse mbere wanyatse service. Oya, mureke mbabwire hano, reka nsubiremo ikibazo. Umukobwa n'umuhungu ku cyapa bateze iki moto. Abamotari ngo mugira amaranga mutima. Noneho mugatoranya mushingiye. Sibyo uvuze rata? Niko mbibona. Nika bibona. Sobanura aho ngaho noneho. Igihe baba bahagararanye ari babiri. Baziranye bagiye hamwe. Umusore akakubwira ati uno mukobwa bari ubanza gutwara ngenda tegereza indi. Wowe ugahita wumvira wa musore ukabanza gutwara umugenzi we. Ariko ubundi bwo ibisanzwe. Iyo ugiye ku muhanda ugasanga abagenzi babiri utoranya monde none reka mbaze mota ubona uwa mbere n'ubutereka wazanye oya buretse ugatoye ba mota mwiri wariko yesu ashimwe haba ba mota ari ba kristo mese okay ndi ndashimye imana buretse wumve ni ukuvuga ngo mwebwe amaranga mutima yanyu atuma mutoranya hari umuntu mwe uremeranya n'uyu vugisha kuri nk'umuntu ntabwo twemeranye sobanura aho ngaho rero impamvu bavuga ngo turatoranya ntabwo dutoranya kubera ko niba ari abagenzi babiri bahagaze ku muhanda ngiye uwo turi bwumvikane niwe ndi butware ushatse kuvuga iki bishatse kuvuga umpa amafaranga igiciro navuze nifuza kijyanye naho na amaranga mutima ruko uya ntayo shiramo noneho bugabanyije forime uri motari ndi motari okay ejimwegere neza ariko ntari uraho neza muraho neza yesu ashimwe ahimbaza reka nkubaze uri motari ndi motari pe motari ukeye gutya umumotari n'umumotari murabuzi muze wigeze ukora abumotari igira hano nawe igira hano okay muze karame buretseho gatoya muze wari wagendeho kuri moto yagendeho nda oya mwemeze mnongeye mubaze wari wagendeho kuri moto yagiyeho ushatse kuvuga iki yagendeho barantwaye abamotari noneho reka kubaze wigeze uhagarara ku cyapa iruhande rwe hari umukobwa utegereje moto yarahagaze hari umukobwa moto okay moto yaje iruhande rwe n'uruhande rw'umukobwa yabanje guhagarara iruhande rwande vugisha ukuri nk'umukristo nta ruswa uriye ngo kubera motari bari hano bazanga kukujyana umumotari ntabwo yabogamye yashakaga uwajyana iruhande rwa hari umukobwa yarahari mwari muri kumwe ntabwo twari kumwe motari ihagaze iruhande rwande yahagaze rwawe cyangwa iruhande rw'umukobwa yahagaze muri parikingi ati uwo njyana ni nde cyane cyane ureba ijisho rye rireba nde ntabwo yarebaga umukiriya ntabwo yarebaga okay noneho uyasubize neza kubera icyo utemeranya n'aba bose njyewe ndavuga icyo utemeranya n'aba ngaba ndavuga neza hano ndavuga haruguru yanjye haruguru yanjye njyewe ndavugisha ukuri ntegera umusaza hano murakoze kumpa ijambo rwose urahariko muraho neza sobanura ngewe ndabasobanura ukuri ntabeshye ntageze aho mbogamo sibyo ngo bamwe mbashyire ku butoni abandi mbatoneshe sibyo abandi simbatoneshe ni ukuvuga ngo uri motari ngewe ndi motari wigeze uhagarika moto yawe hari ku cyapa abantu babiri cyane umukobwa n'umuhungu wayihagaritse uruhande rwande nyine uraza yavugiyeho subiza wayihagaritse uruhande rwande uraza nyine ukayihagarika uruhande rw'umukobwa none aha bamata mwiriwe so komeza sobanura aho ngaho uraza ukayihagarika uruhande rw'umukobwa sibyo neneho wanyiye nibwo utekereza kongera gutwara umuhungu ariko ibyo ngibyo ikintu kibitera
urumva kintu kibitera na urabizi iyi vision tugezemo uzarebe urukundo uzarebe nyine abantu bose umukobwa burya ni umuntu ukirangaza bya hatari urumva oya sisi sisi uretse sisi ngabakobwa nibirangaza ashatsepa sadepa de kwa Ndimwerekande turi mu karere ka Kicukiro uyu mugabo umurenge wa Gatenga uyu akagari ka Karambo uyu mugabo aravuze ngo uwe amaranga mutima ni yakoresha mu kazi hagarari ruhande rwe niba ushaka gusubiza ko ibi ngibi uyu munsi twibanze kwa motari kubera yuko ari bo benshi bari muri rikaritse turimo sobanura aho ngo reka rero uyu mugabo musubize uyu mu motari burya ngo abanyarwanda baravuga ngo ngo nta mwiza buzinenge na nyiraho kugira amabinga nshatse kuvuga ko we nimba ariko akora ntago bizitirirwa buri mu motari wese kandi ngira ngo uko dukora turi benshi hano mu mujyi wa Kigali hashobora kuvamo umuntu umwe ni na wa wundi ushobora kuba yasebya umuryango wa motari ntago abamotari wenda uraza kubaza abandi ndagira ngo mvuge kwa motari ntago ari uko dukora we ashobora kuba ariko akora ariko ndagira mvuge ko hari abamotari bakora uko nkuko nadakora uko ngo we ashobora kuba ariko ngo ni ubwumvikane bw'umuntu ukugiti cye ariko nje umusa hari nabandi bashaka kwakora nkawe nje navuze ko ariko nkora barambeshye ni muri rusange reka nongere nkubaze nabivuze muretse umusa utwara moto ntwara moto uramutse uparitse moto ya ukabona abantu babiri batandukanyije waparika iruhande rwande uvugisha kuri shamba batandukanyije na parika uruhande rw'umuntu mpagaritse mbere Nagari uruhande rw'umukobwa. Ee nago ari uruhande rw'umukobwa. None se ibindi bajye bashinja abamotari. Abamotari mwiriwe. Mwiriwe neza. Ngo iyo mutwaye abantu ngo mukagera ahantu ngo mufata feri mukagwa mu moshya. Ibyo bibabaho? Oya, mwemeretse nongere mbaza iki kibazo. Mwemeretse nongere mbaza iki kibazo. Iyo mutwaye moto urumva musa. Ngo mujye ngo mugafata feri noneho bakagwa mu moshya. Reka nongere mbaze mushiki wacu. Ibyo ngibyo bibaho ngo kugira ngo mukunde muvagwe mu bituko. Ibyo ntago mbizi. Ubyigeze bikubaho? Oya. Ukiri umukobwa utararongora. Oya ntago byambaye. Byari byakubaho? Ntago birambaho. Ariko ujya umva abakobwa bavuga ko byababayeho. Bamwe n'abamwe. Bamwe n'abarikira. Ushatse kuvuga iki gira hano hino. Wiriwe ariko? Mwiriwe. Mata ushatse kuvuga icyaho ngaho. Oya ibyo nukubeshya ntabwo bibaho ko wafata. Urabona wagenda wowe ufata feri ferise nirega na bande frize irahenda buriya. Ntabwo rero wagenda ufata feri kuko feri ifatirwa hangombwa. Niyo waramukuna yifate mu muhanda uko ushatse bana kugonga. Noneho mayake mbabwire ibi navuze mwabyumvishe. Nukwa ngo nibya moshya nago mujya mugwa mu moshya. Ibyo nukutubeshya. Hari ikindi nge nakongeraho. Yego. Hatanga message ku bantu muri rusange. Muri rusange baba motari se cyangwa n'abagenzi badutega. Urabona hariho n'igihe ibyo bintu bakunze kubitubeshyera utwebwe dufunga feri bakatwegera cyane ariko wa mugani wawe ugabanyije volume mbibutse ko ndiye dimwere kandi kuri kamera hariho umugabo witwa Jivency koko bajye babivuga mwari mwabyumva bamota oya reka nongere mbabazi bajye babivuga barabivuga ikiba cyabibateye noneho ni iki burya ngo umuntu najya kuvuga ikintu aba ari cyabimuteye nibavuga ngo dore umwotsi byanga byakunda igishirira cyo cyagize gute kiba cyageze muri ibyo byatsi kubera iki kubera yuko ubwo nuba bavuga ko niba babivuga hari ababikora pe ariko saba motari muri rusange bose abumwe agatukisha bose sibyo ariko naho ikindi nanone na message naha abagenzi hari ubyumva gutyo akagira ngo wenda motari twebwe tubikora tugamije kugira ngo batwegere tubishaka bakagenda bakicara nyuma
inyuma urabona bakicara kuri ka bakita kamagize umusa nibyo ntabwo byo mbizi sobanura naho ndabigusobanurira rata naho bakicara inyuma bamara kwicara inyuma muti kagenda yizunga zunga oya nuko abambaye mini usha kubabeshyera mujya mutwara abakobwa bambaye mini okay sobanura naho ikagenda izunga zunga naho ikabura icyo bita cribre kubera yuko yicaye inyuma kubera yicaye inyuma cyane none abayumva adashaka kugira ngo akwegereza gatuza ke ye ntago ababishaka bikireta se none turabasaba yuko bajya bambara imyenda ituma babege batwegera abamotari ariko kutwegera reka ntibakagira ubwo kutwegera bigamije ibyo utekereza icyo ni ukutwegera mu rwego rwo kugira ngo umuntu amutware neza kandi amugeza nta kibazo cyabaye kuko iyo moto yizunguje ushobora dukuguye mu modoka nk'ubu harambotage ntabwo waca hagati y'imodoka ebyiri umuntu yitunaritse ugenda urwana none kubera iki mutababwira ngo babegere kandi ntabwo wabimubwira ko yahita agushyira muri ka gatebo ka bya bindi ngo abamotari ngo mukunda babegera ngo mushake ngo babakoze y'igituza ariko ibyo ni ukutubeshyera ni ukudusebya ntabwo icyo ni cyo kibazo muhura nacyo ndabigusobanurira njyewe njyayo mutwaye umuntu nkabona aranzungazunga uramubwira ngo vaho akashaka kuntura mu modoka ndamubwira ni naho wowe ihangane unyegere njye mvugisha ukuri naho nunyegera urumva ariko nunyegere cyane kugira ngo tutagwa none se reka mubaze rata aho kugira ngo tugwe mu ikamyo dupfe habeho agisitasi yanyegera hari ikibazo hari icyo mba ndamugera noneho uyu mumotari akubwiye hari ikibazo ufite mota igira hano usobanuze Je suis un homme qui a été nommé. Indwara iyo ariyo yose none reka mbabaze utubazo tw'ubwenge birashoboka ko motari ashobora kugenda naye mu muhanda agakora akisida oya musubije abamotari barangazwa n'iki yarabyivugiye avuze ngo iki ngo hari igihe umuntu arangazwa n'inkumi birashoboka ko reka ngira ikintu nongeraho uriya ntabwo ari umumotari uvuze ngo umuntu arangarira inkumi twe dukora gisida nk'uko n'undi wese yakora gisida ntabwo dukora gisida kubera yuko twarangariye inkumi ku ruhande umuntu wese mu muhanda ashobora gukora gisida narimbajije ngo reka nongere mbabwire mureke birashoboka ko abamotari bashobora kurwara sida birashoboka kuko ni abantu kandi sida kuko sida yatwara velomoteri oya ubundi ego mama nubwo bari kuvuga ngo abakobwa bashiki bacu nibo bambara gutyo n'abakecuru bakuze mubavugeho oya igira hano avuze ijambo ry'ubwenge abakecuru bakuze bambara nabi cyane egera mushiki wanjye mushiki wigira ariko iruhande rwawe uratwite aratwite muhagarare neza iruhande rwe aratwite ataza kugira ikibazo sobanura aho ngaho njyewe ntago reka amagara hano inyuma ho gato usobanure ntago ari ubwa mbere ntwaye moto ngiye kuyitwara imyaka ine ntwigire inyuma gato ya mama aho ngereye muri uno mujyi wa kigali ntwara moto utwa abakecuru bangahe abakecuru ntago nababara ni benshi ariko si ukukubeshya abantu bambara nabi ni benshi hano umva mama aha ngwino hano mama ngwino nkubwira akantu kubwe ngwino humura ngwino mama ngwino okay noneho ibintu ni bibiri byakubayeho byagenze gute ariyo mu biryogo hari ukuntu byonyine uhura n'umukecuru ari kugenda mu muhanda ukamubwira ati wakwiyeho umukecuru ni nyina wa nyoko ushatse kuvuga iki ni ukuvuga ngo ntabwo yemera ko ashaje umukecuru uri hano
mundebera abantu hari umukecuru uri yasu umukecuru iyo umubwiye ko ashaje agira ngo ubwo nyina giye gupfa reka mbabaze ngabakecuru baza reka nkubaze wahuye n'icyo kibazo ikibazo nawe nacyo sobanura ushiza n'ukuvuga ngo giye kuri ubu ngubu nta muntu apfa kwitanga ni umukecuru kubera yuko banutse umwe ushaka kumyita umukecuru ubona ashaje ko byatene nyina wa nyoko Nushaka kuvuga iki? Bisobanuye uko ubwo ngubwo atabashaka kumwita mukecuru. Ashaka uko wenda umwita ati mama igira hirya wenda wigire ku ruhande. Narimbajije ngo birashoboka ko abamotari barwara sida. Birashoboka. Agende oya yirwa. Oya ndabaretse nonye mbaze. Birashoboka ko gutwara moto. Bishobora kuba imwe mu mpamvu yo kwandura gakoko gatera sida. Moto iri mu bintu rwose bishobora gutuma wakwandura sida. Sobanura. Umva impamvu buretse. Umva. Twebwe impamvu abenshi iyo udafite kontrole. Ngo umenye kwijera. Bara abakobwa bakora nijoro ngo nakazi kabo ka nijoro. Araza we wenyine akavata ngo moto abiteza kana guhobera kagira gute. Waba uri umuntu rero wa nakigenda ugahita ufatira ko abate ngo icaraho. Ubwo kwicara ngo umujyana ataha cyangwa ubwo nyine iyo umubwiye ngo niyicare yo ikibazo ntago mwacyumvishe kandi isubiremo mota mota ndakumva okay turi mu Rwanda rwa motari none ahanga umva umuhanzi ufite impano urashaka kuyikubita ngaho ngwino banze utera abana akaziki bibuko byakabaye ngaho no kuri televiziyo ibintu bicaho ngaho niwe waririmbye ngo waririmbyize yendirimbo izwi bayita sampurusa bayita sampurusa ngaho tekinika twumve Bonaguhaye sampulusa nonu nyate fempulusa ngubukwiye sorompulusa niyo mfite ku mutima ngusabye urukundo nerutwati ngumbwira ko ntakunda umuntu udafite icyagira none ubonye hari icyo maze kugira mbwira uko nkunda ngese ukunze njyewe cyangwa ukunze ibintu ngese ukunze ibintu cyangwa ukunze njyewe bimenye naguhaye sampulusa nonu nyate fempulusa ubukwiye sorompulusa niyo mfite ku mutima ngibyo naguhaye nibyo nari mfite ngibyo nakubwiye nibyo byari bikwiye ngusabye urukundo nerutwatsi ngumbwira ko utakunda umuntu udafite icyo agira ngo none ubonye hari icyo maze kugira mbwira uko nkunda ngese ukunze njyewe cyangwa ukunze ibintu ngese ukunze ibintu cyangwa ukunze njyewe bimenye naguhaye sampulusa none unyatse fempulusa ubukwiye sorompulusa niyo mfite ku mutima ye Nako nakugize nyamara ukomeza kwiraza inyanza nagukundaga sampulusa nyuma naje guhura n'umwana umutima w'urugo basaba urukundo ntiyatinda mu magoni nkawe aranyemerera amurukunda rwe none uyu munsi ruraryoshira saba veplus oya sindi umuhehesi sinkunda gufatafata jematsiko jim ngo uwo nkunze ndamukomeza sinjya murekura ndamwe wese welve naguhaye sampulusa none unyatse veplusa ubukwiye sampulusa kandi yafite ku mutima ye Oya, mbese mbabwire mbere yuko tugera kuri sampulusa umvumuko oya mwigire uyu mama nyegera neza aratabakureke vempulusa na sampulusa ushaze kuvuga iki namukundaga nyine urukundo ijana ku ijana arabyanga nyine avuga ati wowe nta kintu ufite nta kintu twavuga abamata mwumvishe vuga nk'umuntu w'umuhanzi ariko noneho abonye hari icyo maze kugira ambwira akankunda njye namuhaye sampulusa wasa anyaka 20 ku ijana abamata murakundana okay noneho birashoboka ko twa tuki birashoboka ko urumva musa yuko urwa rukundo rwa sampulusa rubaho urukundo rwa sampulusa rubaho sa urukundo rwa sampulusa rwa sampulusa kuri ubu ngubu ntago rubaho Mbese nongere mbabaze uyu muhanzi aravuze ngo sampulusa kako urukundo rwa sampulusa rukibaho mushiki wa ngavuga twumve Nago ruba Okay hagarara hano ushatse kuvuga iki Nago ruko ubu ngubu umuntu asiga akunda undi kubera inyungu amutegereje wowe Oya waririmbaga umukobwa Eh sampulusa
Wewe warufite sampurusa. Ako mukobwa afite 20 purusa. Oho ya we yaje nyine namwatse sama namuhaye urukundo ijana kwijana. Ararunyima kwera afite amafaranga makeya. Okay, noneho tukiri kuri ibyo birashoboka ko abamotari ko yabirwa akora ku mafaranga banyanyagiza urukundo rwabo. Kuri kuruho wabiboneye birashoboka. Abamota mwiriwe? Reka nongeye mbaze birashoboka ko kubera urukundo rwanyu nako kubera mwiranwa amafaranga mushobora kunyanyagiza urukundo rwanyu mukarutera inyoni mukaruta nguko mwiboneye tudashaka kugera kuri vision n'ukora gutyo sobanura aho ngaho ni ukuvuga ngo umumotari amafaranga abona yaba yayaruye ntago wapfa kuyanyanyagiza uko wiboneye uko yaruhira ushatse kuvuga iki aba yamvunye nago nayatanga uko mbonye nuko mbonye inkumi bafite icyo nshaka kugeraho bafite intego okay none ubwo ni ukuvuga ngo jewe okay noneho reka ubucumbikishirije aho ngaho sobanura aho ngaho nago wavuga ngo barayatanga ariko uko intego zabo niziba ari kimwe ago zisari ubu ufite intego yo kwinezeza none reka nkubarize mushikiwa hari umotari wigeze agukunda akuva wabera urakunda none umotari oya oya urese baze nibariza mushiki wawe wabera warakundana n'umotari oya wabera wari wakundana n'umunyonzi oya wabera wari wakundana n'uwa velomoteri oya wabera wari wakundana n'umukarani wabera wari wakundana n'umunyamakuru oya wakundanyeho n'umeze ute abo wakundanyeho nabo ni abasanzwe abasaza nabasanzwe ushatse kuvuga iki nyine ibyo byose wavuze nta kimwe bakora wa wakundanye nawe yarameze ati oya reka twiyumvire umworozi umworozi niwe mwashakanye aha noneho buri hano umusangwe ino hano ngwino mumubise n'umugabo wawe aha hagarara hano oya banze nsubize uraho muraho okay reka nkubaze wari wakundana n'umotari oya wari wakundana n'umotari kazi oya wari wakundana n'umunyamakuru oya wari wakundana n'umunyamakuru kazi oya wakundanye n'iki n'umugore wanjye nguyu soba noneho hari abantu bitiranye urukundo tugize amahirwe kubona umugabo n'iki n'umugore ndashaka kugira ngo turebe hari abantu bumva ngo cyane cyane abamotari abamota hari abantu bumva ngo urukundo byagenze gute mwakundanye mute sobanura aho ngaho duhe iryo banga kugira ngo ribyigishe n'abandi byagenze gute twaramenyanye nyine turaganira ubundi duhuza urukundo mwarahuye mwahuriye mu rusengero oya mwahuriye mu rusengero mwahuriye mu kazi oya yarakiri umunyeshuri wari ukiga yego aha noneho tugize aya mahirwe hari abantu bavuga ngo telefone ikoranabuhanga by'iki gihe ngo nibyo bituma abantu bakundana telefone niyo yatumye mukundana sobanura avuga ukuri oya ntabwo ariyo byagenze gute nyine aho ngaho niho ushaka nyine twaramenyanye bisanzwe washoboye kumutereta cyane rwose oya ntabwo uransubiza neza warabishoboye kumutereta narabishoboye di ushatse kuvuga iki ushatse kubaha ko nabigezeho ubu ngubu ni umugore wawe ntubona se ko ari hafi no kwibaruka noneho reka tubaze tugeze mukecuru ari hehe aha mukecuru mama nsuhuza mama ngwino usuhuze ngwino mama ngwino umuhobere mwigireyo nisuhurize umukecuru mwe mwahagaze aho ngaho uraho mama hobe mama mwe mwese nihobere mukecuru nyihoberere yesu ashimwe mama ahimbazwe uri umukecuru ndi umukecuru okay wa wundi avugaga ko akunda ari hehe ninde wavuze ngo aha byakugendekeye gute nyamirambo inyamirambo ntago yemera ko ashaje ngo basubiremo ni ukuvuga ngo igirane imbere igira hano byagenze gute mu biryo ngo hariya ni ukuvuga ngo ubwire umuntu ati mukecuru bite byawe akabya ati mukecuru ni nyina wa nyoko sobanura aho ngaho wiriwe ariko yesu ashimwe kubera iki mutemera ko mukecuye njyewe ndi umukecuru
ufite umugabo ngenda byemera ufite umugabo mfite Yesu oya memeretse akabaza mubashije mwongeye mukumva urumva mama ufite umugabo mfite Yesu urabyemera oya memeretse nongeye mubaza ikibazo ufite umugabo nge ntumbaze byinshi nuko nkubwiye ushatse kuvuga iki ushatse kuvuga iki nkubwiye kubwo umugabo wanjye ari Yesu ushatse kuvuga iki oya ubwo nagusobanuriye oya none reka nkubaze akabazo kamatsiko tubonye umugore wa Yesu ushatse kuvuga iki mama wiyemeje kumukorera no kumukunda akamutuza mu mutima we akavugisha ukuri aho ageze hose ushatse kuvuga iki ushatse kuvuga iki ubwo se ntiwumva none si ni umuntu ukorera imana kandi usenga imana none kuba ukorera imana cyangwa ukorera Yesu cyangwa Yesu mu yandi magambo bimugira gute umugabo wawe Yesu yigeze arongora ni ukuvuga ngo iyo umugore nta mugabo afite akiyegurira imana sibyo akiyegurira imana bivuga ko atagomba kugira uburiganya mu mutima we sibyo se ni bya bindi bavuga ngo Yesu ni umugabo w'imfubyi n'abapfakazi amen aho rero ni se w'imfubyi akaba umugabo w'abapfakazi okay none agara hano mama nyegera nyine natwe turi mu munsi none reka nkubaza akantu subiza uyu mugabo mbere y'uko ugenda none se musubiza n'ubundi ko atari umudamu akaba wenda hari ababitekereza bacyo cyangwa babivuga oya abavuga ngo abanga kwitwa abakecuru wabagiriye inama nkawe wavuga ngo mukecuru ngo umukecuru ni nyina wa nyoko ni ukutamenya ko burya Imana iturema hari igihe tuba twarabaye ingimbi sibyo twarabaye urubyiruko tugeze ahawe urumva ni ukuvuga ngo ntabwo nshobora gusubiza inyuma ngo mbe umwana kandi mu gihe ngezemo ngomba kubaha Imana uko ndi kuko hari benshi babyifuje batabigezeho none reka nkubaze kandi kabazo k'amatsiko none kubera icyo hari ababyeyi mwaze muvuga ngo hari ababyeyi bambara nabi babyatewe n'iki wigeze wambaraho nabi ngewe sinigeze nambara nabi wigeze wambaraho mini oya wigeze wambara ipantaro oya oya reka twibarize uno mubyeyi mukecuru ni nkwita mukecuru utaraka ngewe ndi umukecuru mukecuru wigeze wambaraho ijipo ijipo ndazambara ndende z'ababyeyi wigeze wambaraho mini oya wigeze wambaraho ipantaro oya naguhakana wabitewe n'iki none uko hari abandi babikora tega amatwi kubera icyo abandi babikora none se abandi ni wowe ushatse kuvuga iki bivuga ko umuntu n'umutima we nuko yakiriye imana mu mutima we none ni gute umubyeyi none se bose niko bagomba kwambara ubusa ubuze abandi nibibara jeni bagenzi bawe uzayigubaza ngo mpamvu ni iyi reka nkubaza kandi kabazo birashoboka ko umukecuru yakwanduraga koko gatera sida birashoboka ariko se ko numva njyana hirya no hino rebanse nongeye mwibariza akabazo k'amatsiko birashoboka ko umukecuru yakwanduraga koko gatera sida wenda bitewe n'ukuntu ahagaze cyangwa naho yishora nk'uko bavuga ko badashaje ntamenye ko akuze mu kigero arimo sibyo ashobora kurohama yigize inkumi kandi ari umukecuru nabyo wenda byashoboka birashoboka se ko umukecuru ashobora kuvamo umukire umukecuru yaba umukire ugiye ku ruhande muhungu we mureke mwibarize umukecuru akabazo k'ubwenge birashoboka ko umukecuru yaba umukire none se abakennye iki kubera ko yitwa umukecuru bivuga ko akennye arashubije ra si igikuta okay none reka nkubaze akandi kabazo k'ubwenge mbere y'uko ugenda kanyuma birashoboka ko umukecuru ashobora kwandura kanseri y'inkondo y'umura birashoboka cyangwa ntabwo bishoboka ariko kumbaza sinigeze nigira ubuganga urambaza ibyo mbizi ubwo wowe wakubaza ibijyanye n'ubuganga wabimenya utarigeze uba muganga ndakubaza utarabyigiye wabimenya ushatse kuvuga iki none se ubwo niwumva icyo nshatse kugusubiza urambaza ibijyanye n'ubuganga ndi muganga nigiye ubuganga ushatse kuvuga iki none se urangijiza mu by'ubuganga ndabizi umbabare iyi ni Royal TV ndiye ndimwereka ndiye turi mu karere ka Kicukiro umurenge wa Gatenga ni iki twakora kugira ngo agakoko gatera sida kagabanuke mu gihugu nk'urubyiruko by'umwihariko abamotari ni iki twakora noneho uragifite ikintu twakora oya buretse ego bisubize ikintu twakora ni umukobwa uhari
no kwibandaho gukoresha gakingirizo oya mwe muretse twumve muremeranye n'uyu mugabo reka nonge nsubize niki twakora kugira ngo agakoko gatera sida kagabanuke mu gihugu kintu twakora agakingirizo murabyemeranya nawe buretse urashongera ugiye kubivugaho nyegera hano nushaka kugira icyo uvuga icyo nonge assalamu alaykum wa alaykum assalamu rahmatullahi wa barakatuh itegeko rya kisilamu kongiye mu silamu vuba ntago byo mbizi niyo bacyo gusilamura oya nibwo nyinjira idini ntago byo mbizeho cyane ubu uri umwisilamu none reka nkubaze niki twakora tugeze kuri niki twakora ngakakoho gatera sida kagabanuke icyo twakora rero icya mbere ni ubudahemuka icyo bita kwifata oya ugicumbikishije ngaho birashoboka ko umugabo yakwifata oya reka indashaka gusubizwa n'abagabo gusa birashoboka ko umugabo yakwifata ntabwo wakwifata oya ndabaje ngo birashoboka ko umugabo yakwifata ngwino hano musa ngwino kuko ibingibi hari igihe dushaka kwitiranya ibintu ntubegere wa mugabo wawe ari hehe sobanura aho ngaho impamvu umuntu utarashaka atakwifata ni impamvu ebyiri kuko abasore n'abagore b'iki gihe basigaye barihaye ibintu byo kwiyambarisha ukuntu aragucaho ukagira irari mukagwa mu moshya noneho wagira gutyo wamuvugisha nawe ukabona ahise ajya muri mudu yajya muri mudu mukajya muri sherishusho kandi ntabwo mwavugana cyakurikire noneho ndabaza ngo ngwino usuhuze mama ngwino hano ngwino usuhuze ngwino tambuka mu mubisi egera banza umubere numve ukuntu yesu agira neza yesu ashimwe igira hano inyuma ho gatoya none reka mbaze birashoboka ko agakoko gatera sida wumvishe hariya narindi mu kuvuga iki birashoboka ko umuntu ashobora kwifata ese birashoboka ko umuntu yakwifata niyandura agakoko gatera sida birashoboka none reka ngo ufite umugabo oya aha tugize amahirwe yo kubona umukobwa uri umukobwa yego ufite shera ariko byo oya egera undi mwana noneho tugize amahirwe yo kubona umukobwa udafite sheri agarara neza ahagije uri seribateri endi seribateri oke uri seribatirise yego nta mugabo ufite nawe nta na sheri ufite nawe uteganya kumushaka yego oke niki cyatumye utinda kubona sheri kuko ntawe uraza ngo abinsabe oya mwemeretse mwibariza akabazo k'ubwenge niki cyatumye utinda kuko ntawe uraza ngo abinsabe none kuki wowe utabisabye naba nishe umuco ushatse kuvuga iki naba nishe umuco oya nta mukobwa ujya kubwira umuhungu ngo bakundane twamenyere ko abahungu ari bo baza kudusaba urukundo oya ibingibi mubona bidashobora kugusha kuziko abakobwa mu gihe wakunda uyu musore wamukunda ugaceceka ugapfira muri nyagasani urumva icyo atari ikibazo oya ntabwo ari ikibazo ushatse kuvuga iki ushatse kuvuga ko nta kibazo kirimo turinda abasore bakaza kutwibwira ko none iyo ugeze mu myaka 30 nta musore wakubaza urukundo ntabwo bibaho ntabwo bishoboka ushatse kuvuga iki ntabwo wayigezamo sobanura ubwo warabenze wari wabengaho vugisha ukuri ntabwo ndabenga nuba ngo nurabengaho oke urateganya kubenga ariko oya ntabwo mbiteganya oke none birashoboka ko dushobora kwirinda agakoko gatera sida bigakunda birashoboka aha hari ikindi numvishe bavuga urumva hagi ngo abakobwa bakunda gusura abahungu bikaba ariyo mpamvu avanse zibaho ibyo wabivuga hehe nabyo nanjye ndabyemera urabyemera ubucumbikishije aho ngaho none wihangane turimo gusasa inzobe wigeze usura umuhungu wawe umugabo ubu ni umugabo wawe ngwino hano mama ngwino hano you are wanted wait a bit aha wigeze oya buretseho gatoya karya ibishyimbo wigeze umusura uyu mugabo wawe akiri umusura naramusuye oke hagarara hano bose wigeze usurwa yaransuye aha noneho hari umuco ujya uvugwa mu bubungubu wenda mwebwe byararangiye yuko iyo umukobwa agusura cyane bishobora kukugusha mu moshya yo kumutera iki
inda akazaza kugusanga afite avance birashoboka birashoboka rwose sobanura nyine umukobwa aje gusura umutipe inshuro nyinshi nka buri munsi umuntu ajya akamwifuza ushatse kuvuga iki akamusaba ko baryamana ubu nukundana ntabwo uzasura umuhungu wawe nzamusura rimwe na rimwe aha sobanura byagenze gute muzehe oya duhereza iyo shusho byagenze gute yaransuye nyine mwakoze ubukwa gusura inshuro zingahe enye inshuro enye wari umusuye inshuro zingahe mama niza kubwiye aha muri izo nshuro enye ntiwigeze ugwa mu moshya y'urukundo nukavugisha ukuri nk'umuntu w'umugabo mvugisha ukuri vugisha ukuri nk'umuntu w'umugabo rwose wigeze ugwa mu moshya kuko ibi turashaka ko biduha ishusho y'abakobwa bashobora kujya gusura abahungu babo sobanura aho ngaho ntiwaguye mu ntege nke z'umubiri waziguyemo naziguyemo byagenze gute rero kubera yagusuye kenshi yasuye kenshi nye kandi dukundana by'ukuri apana byo kubeshanya noneho intege nke z'umubiri uzigwamo nzigwamo cyane none ujya kumusura wari uzi ko uzagwa mu ntege nke z'umubiri sobanura wari uzi ko uzagwa mu ntege nke z'umubiri ntabyo nzi ujya kumusura se wari ufite yasiranse yuko utagwa mu ntege nke z'umubiri nari narifashe wifata ariko birangira nyine yanakomeje kwifata mbibutse yuko iyi ni Royal TV mushiki wa ngiye kubaza utubazo tw'ubwenge uteganya gushaka yego ushaka kundangira umugabo urashaka umugabo yego murangira umugabo uramufite ngo umundangire yego uyu mugabo wambaye ikote rwose ibintu nibishaka bibeterere kame mashyi numva bose ukubita amagambo y'urukundo ndebe yuko wamwemeza njyewe mukubita amagambo y'urukundo ngaho bivuge uyu musisita rero njyewe ndareba ari mwiza rwose ndabona mbereye cyane kuko baravuze mwigire inyuma ho gato baravuze ngo abakobwa bakunda imitoma kurenza amafaranga nibyo ntabwo ari byo imitoma se barya bate oya ngo abakobwa akunda imitoma kurenza amafaranga ushatse kuvuga iki reka ushatse kuvuga iki imitoma se umuntu yagutera mu nda nta kintu kirimo hakwiye imitoma umbwira ni ubu uyu muntu yagukubita imitoma ntariye ntanyoye ariko ahubwo ntayo umukubitaga oya ngo umukubita imitoma twumve oya nambabarire banza umbwira izina ryawe kwanza sibyo ariko ari kuribaza se ni ukubaribaza oya njyewe umva hano kumpanga uvuga nkanga ntacyo ariko ntabwo ngo ukanze kuko ibi ngibi sobanura aho ngaho umuhereza imitoma noneho ntukubita imitoma twumve ko wamushobora imitoma rero namukubita urumva uretse ntabwo mfite isoni itoni urumva ngo kura rinete ni kavuze kamanze nanazikuremo turebana rwose sibyo ko ndi gushaka umufasha wambyarira kobwa na hungu ushatse kuvuga iki nashatse umugore mwiza wambaye ikanzu y'umukara n'umweru oya tega amatwi nashatse umugore wambaye ikanzu y'umukara n'umweru kandi umugore nabonye ari mwiza yambera umugore noneho reka mubaze witwa kazungu njyewe nitwa uwizeye hamisi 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 asalamu aleku wa alekumu salamu wa rahmatullahi wa barakatu reka nkweze kazi k'amatsiko uyu mukobwa wamukunze uyu mukobwa ni amukunze oke harya ufite sheri oya kandi rero sasa kugenda yagera hano yagera hano noneho hagarara noneho rero yamuye muretse mbabaze birashoboka ko
urabona ari amafaranga uyo mugore nje kumushaka ico bita makiyaje mushaka igitenge cha waxi mushaka urukweto rwiza rusobanutse mushaka nani isakoshi nziza y'uruho ya 35 no ikindi kintu sasa mushakira natake isobanutse y'ibihumbi 75 ikindi sasa mushakira niko yahita abantu mu isamu urabyemera andi mafaranga arahari andi mafaranga arahari yavuze ngo igira inyuma ugata mwiye inyuma gato uyu yavuze ngo uretse mbazi ikibazo wamukunda afite amafaranga oya bugabanyije volume dore andi mafaranga ngaya moya umusa bugabanyije volume uyu wamukunda oya kubera icyo utamukunda ubusa namukunda cyane nkunze amafaranga ko wavuze ngo aha wamukundisha uyu wamukundira imitoma ye nawe sinamukunda imitoma arayanze amafaranga arayanze wakunda none nicyo cyatumye utinda gushaka none nicyo uzashaka ryari ntabwo haragera ngaho mukubita imitoma basi ngo sita nagukunda cyane sita kandi unyemerere icyo ushaka cyose nzagutetesha uko bishaka byose sibyo sista shusho sheri sweetie sibyo sweetie uzagwa nzagutera uko ubishaka nguteteshe mwumvishe icyo ushaka cyose nyiguhe sibyo shusho sibyo sweetie kabeze mwa iyo ni royo buretse kugenda umusa buretse kugenda umusa reka nkubaze buretse ho gatoya mama washaka kubwira uyu mukobwa nanjye ndamutera imitoma ntabwo uyu muntu yaza ngo apfe kunjyana uno mwana ukeye oya memurese agiye kukuhiga reba hano bebi mwiza kesho manche si je suis fait notre amour ne sera jamais un fait wowe mwitero nzifubika mfite imbeho mu rukundo in future wowe kabando nzicumva mfite stress mu rukundo ese wankabirije inzozi narangiza tukabirangiza ko nzagukunda mubaze iyo mitoma yombi iragufashe nta nimwe mfashe sasa rero Royal TV uyu mukobwa yatubenze kuva yatubenze rero mama depite niwe nitwarira ngwino uzabyare yarafashe urahari reka ngukubira oya buretse bugabanyije volume buretse gira hano uraho mama ngwisuza mama nsuza nkubaze twaze kugenya asalamu aleikum mama noneho mbere yuko ugenda turimo kwanzura mbere yuko ncika buretse nkubaze banza usobanura impamvu wabuze umugabo wamugana ako sobe ndashaje kujya nabuze umugabo wowe navuga ngo nabuze sheri mfite 12 sobanura 12 wabuze sheri wenda nabuze sheri ko sinabuze umugabo ushatse kuvuga iki avuze ni sobanura umugabo utarabona sheri noneho mu bubasha mabwa n'akazi umva ngiye kuguhitiramo umugabo muri aba bombi uramwemera cyangwa ngiye nkwihitiremo ushatse kuvuga iki aba ni bo nakunze aha nguhitiyemo umugabo afite imitoma ishyushye ako kantu imitoma aka kana ni keza gafite amabengeza gafite imitoma gafite amaso meza rero uyu munsi nanjye ndakubenze ntabwo ari mwiza ndashaka igikara iyi ni inzoga nawe uramubenze kubera iki njye impamvu umubenze ndi inzobe ndi imibiri yombi ndi igikara ndi inzobe icyampa nkabona ni umugore w'igikara namubenze ni inzobe kandi sinshaka abazungu ndashaka abirabura
ushatse kuvuga iki ndashaka wa mukobwa ukora muri muri Royal TV arahari wigikara umukobwa buri satanu z'ijoro numva buri munsi imitoma yose ko kuri Radio TV Royal TV reka nange naka ijambo kandi ngira n'inama uyu mukobwa uyu mukobwa mu bigaragara urabona ko urukundo rwo rwerekeye ku mafaranga cyane Mukoreshe mutuma umunyamakuru ninde ufite ikibazo cyangwa icyashaka gutuma umunyamakuru oya bashaka gutuma umunyamakuru nibandi igira hano hino ngaho tuma umunyamakuru nje icyo natuma umunyamakuru kubyo twa uranuma kuri inde ndatuma ku ngo ikibazo ufite n'ushaka kazagikemura cyangwa igitekerezo ufite n'umuyobozi ushaka yuko kizagira kizamugirira kizamwungura igitekerezo message uranuma kuri inde message nashakaga guha urubyiruko uranuma kuri inde kuri ministeri w'urubyiruko ku rubyiruko okay ku rubyiruko icyo hano twaganiriyeho cyane numvise cyananguze ku mutima ni virus itera sida iri hanze hanga sida rero iratwugarije bityo nabasabaga kwifata n'ubudahemuka cyangwa byabananira bakaba babona gukoresha gakingirizo icyo nicyo kintu numvaga umye ku rubyiruko ngutumye ku rubyiruko undi urashaka kunuma ngaho ngwino utume ninde ushaka gutuma umunyamakuru oya buretse ushaka gutuma umunyamakuru inanga nta kibazo ngaho ntutuma umunyamakuru ikintu nanuma kuri nde ndagutuma ku bamotari muri rusange bose urumva nkagutuma no ku bantu batega moto nyine ndavuga abagenzi nanjye ndimo ndi umumotari ikintu mbatuma kuri kariya kabazo twahoze tuvuga ukuntu ngo umuntu ngo afunga feri ngo akegera imbere ndagira ngo mbabwire yuko biriya bajya bambara abakobwa bakambara neza byibuze wenda ntawe ubabujije utwo tumini bakambara bitabafashe kuri taye cyane noneho tukajya tubatwara twicaye neza kuri moto imanuka munumye kuvuga ku bamotari kugira ngo bajye bitwara neza undi ushaka gutuma umunyamakuru ninde ikibazo gihari cyo cyose uranuma ku we muyobozi karagasaza kigana inyamaswa mumbwirire ko mari mukeneye ni ubasha kwigana inyamaswa se nawe ndagerageza kwigana twumve ako ni agahene isekurume ni hene oya igana inyamaswa nka zingahe uzi kwigana inyamaswa zingahe urebye avuga umubare wazo ntabwo ari nyinshi ariko n'eshatu ubona ko ndamutse mbonye nk'aho ugasaza abona ko ari ngaho igana izi eshatu twumve imbwa wow nako ngako indi ipusi hari n'ibindi ushobora no kubona ntereta nawe maze nizo ariko mikoro nifatiremo nshuti bakunze za Royal TV aka kanya muri kumwe na Jack Boy mu kiganiro komedi ahandi ni muri
expo igikonjo nkabana turutse inyamata nkaba okay tugeze mu mwanzuro munega matwi noneho mureke tugeze mu mwanzuro ndabasaba yuko mwirinda indwara iteriki indwara ya virus iteriki mukamenya yuko igihugu cyacu gikeneye abaki abaturage bameze gute okay mumenye yuko abamotari bagomba kwitwara gute bagomba kwitwara neza mutagushije abagenzi mu moshya kandi nanone mukatubwirira mukaduhanira abakobwa baza bashaka kudushuka okay nanone kandi mumenye yuko umuturage mwiza ari umuturage ukunda gukora ndabeshya noneho undi mwanzuro mbabwira mujye mumenya umva se mujye mumenya gutwara neza abagenzi mwe gukora zigzage okay ngo tubwire ijambo rya nyuma nawe ijambo rya nyuma nasorezaho harakandi kandi twaganiriyeho ngo avance muri bashiki bacu bashiki bacu akanama naba gatoya bashiki bacu nibagiye gusura umuhungu ashobora kujya gusura umuhungu kuko urukundo ni rwiza ariko akareba mugenzi we akamuherekeza kugira ngo avance hari buriya byakoroha ijambo rya nyuma ndashimira Royal FM n'umunyamakuru Edimwere kandi n'uriya musore uri kuri kamera Jivesi murakoze cyane kuba mwadusuye hano ku Karambo nubwo butumwa natanga noneho wowe winanga urasharabara gakereje ushaka kongeraho wowe wawucuranga kangaka ushaka kuvuga kindi dusoze kwanza uyu muduri wawe bite byawe muduri wanjye meze ndawucurangisha ukora iki uyu muduri uracuranga uko kwambaye karuvate ubu wakoreye amafaranga ndi kuyakorera umaze kwinjija ngaho bwakereye niho ngiza ubu urumva uri utana ngahe nk'ibihumbi bitanu ubu akugiye gukubita kanyuma nakahe kita umutesi kavuga ngo iki nak'urukundo ko watangiye gukundana ukiri muto ariko urukundo ni rwiza ngaho rukwite twumve Mukundi umutesi gira hino ngubwire ibyurukundo ngukunda ndetse nakuganirire ngo dore izuba rirarenze kandi umunsi ukikibu ngakira na gatebe maze twicarireho njyewe narindi mu nzira ngo niyemeje gutembera izuba riranyica ngo inyota yendaga kunsaza mbone amaso hakurya nashakaga kujya mbona igiti cyiza cyane niruka nkangiganamo mbona kigeze iruhande nakigiye mu mashami mbona agira kumva akayaga no gutoza ku mutima mbonge nirangamiye indabyo mbona umuntu arahagaze asoroma uturabyo maze dupfumbata mu ntoki ingariko nawe izuba ryari ryamumennye umutwe ko ngirimo ngakimara kwica shiduka reba mu mashami ngakinyibuka nihutiye kumanuka ko namushuje ngirani witwa nde wa mukobwa we ngatinge nitwa umutesi wowe mani duhaye ubu aho twari turi nzahatera ikigabiro kizajya kinyibutsa uko twahuye ubwa mbere ndabashimiye twabanye imana ibarinde nawe ubutaha bye bye mwe kumwe nanjye ndimwereka nde ku buhanga bw'ibyuma Rivence mugire ibihe byiza mwese mukundi umutesi gira hino ngubwire iby'urukundo ngukunda ndetse nakuganirire ngo dore izuba rirarenze kandi umunsi ukikibu ngakira na gatebe maze twicarireho njyewe narindi mu nzira ngo niyemeje gutembera izuba riranyica ngo inyota yendaga kunsaza mbone amaso hakurya nashakaga kujya mbona igiti cyiza cyane niruka nkangiganamo mbona kigeze iruhande nakigiye mu mashami mbona agira kumva akayaga no gutoza ku mutima mbonge nirangamiye indabyo mbona umuntu arahagaze asoroma uturabyo maze dupfumbata mu ntoki ingariko nawe izuba ryari ryamumennye umutwe azaga
ariko njirimo ngakimara kwica shidukareba mu mashami ngakinyebuka nihutiye kumanuka ngo namushuje ngirani witwa nde wa mukobwa we ngatinje nitwa umutesi wowe mani duhaye ubu aho twari turi nzahatera ikigabiro kizajya kinyibutsa uko twahuye ubwa mbere.